Wakuramo password ya gatouche, ukayikura muri telefone yawe wenda wayibagiwe. Hari ukuntu uza hano muri setting ushaka gushyiramo password kugira ngo abantu batazajya bamenya ibintu byawe, ukaza hano handitse security settings, wakandaho washyiramo privacy lock, uvuga ngo shyiramo uniPuss private lock password. Tuzi yuko ari 1234. Wagira ntibikunda, kuvuga ngo wrong password. Ubwo ngubwo iki kibazo nicyo tugiye gukemura ahangaha. Wowe icyo usabwa ni ugukanda subscribe kugira ngo utundi tuntu nk'utu ngutu tutazajya tugucika. Hanyuma ikintu wowe uhita ukora, urahita wenda ushobora kuba ati reka njye mu bantu, naho ugasangamo password, ukajya muri message ugasangamo password, cyangwa ukajya kuri memory naho ugasangaho password. Iyi rero, iyi ni Tecno. Iyi Tecno murayizi, ni Tecno ya gatouche, ariko nayo ngiye kubera ukuntu tugiye gukuramo iyi password. Urahita uza hano, mu gihe uza hano muri setting ukajya muri security, wakwandikamo input, tuzi ko 1234, wakanda ngo wrong password, kugira ngo ujye ubona ukuntu ushyiramo password, ndetse ukaba wanakuramo iyo waba wibagiwe, ushobora no kuba wanayitoye. Ibi rero nibyo ngira ngo mbereke ahangaha. Urahita uza kandi ahangaha, kugira ngo muri kuhabona kano kanyenyeri, ukande n'urwego, ukande 1 1, kurikira 2 3 4 4 5, urwego. Urwego, turakanda akanyenyeri urwego, 1234 5 urwego, duhite dukanda hagati, please wait and finish. Twatinze, reka twongere akanyenyeri urwego, 1234 5 urwego. Yes, tukikanda tutubanza, do you want to clean all the test data? Tukanda ahangaha ubyemeze, cyangwa hano hagati ugati yes. Tegereze. Please wait, tegereze turebe. Urabona phone ihita yizimya irongera yake, ubwo biraba byarangiye. Yes, murabona yuko telefone ihise yongera iraka. Tuvuga ngo dukoreshe Icyongereza, Igifaransa, Icyarabu, ubwo twe reka dukoreshe Icyongereza. Duhite dusettinga isaha, ni turi Kigali, twemeze naho. Ubwo ngubwo urabona yuko ubwo byabaye, twajya mu bantu noneho, twajya mu bantu, twajya noneho muri message nk'uko byari byanze, ngira ngo mwabibonye, tukajya no kuri memory naho bigakunda, noneho tukajya no gusettingamo password. Twamenye yuko twashyiragamo ngo privacy lock, tukajyamo 1234 bikanga, ariko ubu birahita bikunda. Yes, birahita tuga noneho. Ubwo urabona yuko noneho byakunze. Iyi niyo input password. Ubwo noneho wanashyiramo password kugira ngo wiyame abantu bakumenyera ibintu byawe. Duhure mu kindi gice rero. Aha ni kuri Ityazo TV, kanda subscribe. Utu ni utuntu tw'ubwenge ngenda mbazanira, ufungura inzogera yawe bino bitazajya bigucika. Birababaje yuko phone yajyamo password ukajya ku mutekinisiye akaguca amafaranga y'ikirenga, kandi Ityazo TV duhari kugira ngo tubafashe. Kanda subscribe, naho ibingibi ni akagaruka. Ubwo mwe muzamunyandikira muri comment ya phone yabananiye gukuramo password, mbibakorere, nta kibazo, hano duhari ku bwanyu. Bye bye.